bakunzi bacu katubashimira tubifurize ibihe byiza cyane tubifurize kugubwa neza no kunogerwa ariko none twirinda icyorezo cya COVID coronavirus gikomeje kuzengereza isi muri rusange ndetse n'abantu bayituriye kuri ubu ngubu tugiye kuba turebera hamwe ubusobanuro bw'amazina menshi cyane nawe uribuze gusanga biryawe cyangwa iry'umuturanyi wawe tubuze kubabwira ko turaza kuvuga ku mazina nka Celine amazina nka Glass amazina nka Gerard amazina nka Adeline Josephine Chris ndetse n'andatandukanye ntuze gucikwa cyangwa ngo ujye kurenge nitwa kwizera Jean Didier tugiye kubana n'ubundi dusanzwe tubana mu buryo bwo kubagezaho ibintu bitandukanye kuri no channel ariko nanone ikintu turibanda kuri uno munsi cyane cyane tuba dusa n'abaganira turabibutsa gukora subscribe ndetse no gusharinga kugira ngo ibiganiro dukora ibintu dukora bigiye basha kukugeraho utabashe kuba wajya kudushakisha kuri YouTube cyangwa ngo ubashe kuba wavunika udushaka icyo turi gusaba kwanza no gukora subscribe ndetse na share menshi mu mazina y'amanyamahanga benshi bitwa ntibazi ahakomoka cyangwa icyo asobanuye ubu ngubu tugiye kuba turebera hamwe rero amwe muri ayo mazina ndetse n'imwe mu miterere y'abantu bayitwa reka duhere ku izina Celine Celine ni izina ry'abakobwa rikomoka ku rurimi rw'ikigereki risobanura ngo ukwezi ba Celine barangwa no gukunda imirimo yabo barakora cyane kurusha uko ubavuga ba Celine bazi gutanga amakuru ku gihe bagira umutima wagutse cyangwa se bagira imuwe muri rusange kandi babasha kumenyera vuba ahari hose bagiye izina turakurikizo rya kabiri ni Glass Glass ni izina ry'abakobwa rikomoka ku rurimi rw'ikiratini risobanura impuwe Ba Glass rero barangwa no kumenya ibintu byinshi bitandukanye baba bihariye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bakunze kuba ari abantu b'ibihangange cyane bagira umutima woroshye cyangwa se bagira amaranga mutima cyane ikindi kandi bazi gufata ibyemezo mu buzima bwabo bwa buri munsi izina turekurikizaho ni Gerard cyangwa se Gerard Gerard ni izina ry'abahungu rikomoka ku rurimi rw'ikiratini rikaba risobanura ngo umwambi ukomeye ba Gerard bakunze kurangwa no kumenya gufata imyanzuro ikindi kandi ibyo batangiye gukora bashyirwa ruko babishyize mu bikorwa cyangwa ruko babirangije imbaraga zabo zose zibonekera mu bikorwa bakora bagira uburyo bwabo bw'umwihariko bwo gukora kandi barangwa n'insinzi mu buzima bwabo bwa buri munsi Izina turakurikizaho ni Adeline. Adeline ni izina ry'abakobwa rikomoka ku rurimi rw'Ikidage risobanura ngo ukomoka ku muryango wa cyami. Ba Adeline bakunze kurangwa no guhorana ibakwe bagira amatsiko barigenga bazi gufata ibyemezo kandi bahorana umwete mu kazi kabo ka buri munsi. Ba Adeline rero akenshi usanga ari abakobwa biza cyane. Izina dukurikizaho ni Josephine. Josephine ni izina ry'abakobwa rikomoka ku rurimi rw'Igiheburayi rikaba risobanura ngo Imana izongera. Ba Josephine bakunze kurangwa no gufata umwanya wo gutekereza ku byo babona, babasha gukemura ibibazo, bagira ubutwari muri bo, ikindi kandi mu bihe bikomeye usanga ari abantu b'intwari, babasha kumenya aho ukuri guherereye mu buryo bworoshye kandi bazi kubana n'abandi bantu kimwe no gukemura amakimbirane ari hagati yabo. Izina dukurikizaho ni Chris. Chris ni izina ry'abahungu ry'impine y'amazina yose atangizwa n'ijambo Chris. Urugero twavuga nka Christian, Christopher ndetse n'andatandukanye. Ba Chris rero bakunze kurangwa n'ibikorwa kurusha amagambo. Babasha gutanga amakuru ku gihe, bagaragaza amarangamutima yabo, bagira umutima w'impuhwe kandi bamenyera vuba cyane kurusha abandi bantu. Catherine ni izina ry'abakobwa rikomoka ku rurimi rw'Ikigereki risobanura utaranduye. Ba Catherine bakunze kurangwa no gukora cyane, bahorana ibakwe, babasha kuyobora, bagira amarangamutima cyane kandi bazi gufata ibyemezo mu mirimo yabo ya buri munsi. Izina turakurikizaho ni Caroline. Caroline ni izina ry'abakobwa rikomoka ku rurimi rw'Ikidage rikaba risobanura ngo imbaraga n'umutuzo. Ba Caroline bakunze kurangwa n'umurava, bagira ibitekerezo byagutse kandi bazi gufata ibyemezo. Izina turakurikizaho ni Anita. Anita ni izina ry'abakobwa rikomoka ku rurimi rw'Igiheburayi risobanura ngo ubuntu. Ba Anita bakunze kurangwa n'ubuntu, bagira indoto nyinshi cyane, bakora ibintu ku murongo nta kavuyo bagira, bazi gufata umwanzuro kandi kumenya ibiri ku mutima ni ibintu byoroshye cyane.
zina dukurikizaho ni Gloria. Gloria ni izina ry'abakobwa rikomoka ku rurimi rw'Ikilatini bikaba risobanura ngo icyubahiro. Ba Gloria bakunze kurangwa n'ibitekerezo byubaka, ibyo biyemeje barabikora, ikindi kandi bagira uburyo bwabo bwihariye bwo gukora. Iyo rero biyemeje kugera ku cyo bageraho, bashyirwa aruko bakigezeho. Bakunda kumva abagenzi babo, ikindi kandi bakanabacyaha. Ikindi imbaraga zabo zigaragarira mu bikorwa. Jerome ni izina rikomoka ku Kigereki risobanura ngo izina ritagatifu cyangwa se igihangange. Reka turebere hamwe muri bimwe bintu mu bintu biranga abantu bitwa ba Jerome. Jerome ni umuntu bigoye kumenya, rimwe na rimwe aba ari umuntu usabana, ubundi yabaye inkazi, ubundi akaba ari umunyamahane, ubundi ari umunyamahoro, bityo mbese ni umuntu uhindagurika. Abantu rero baramukunda cyane bakamwubaha, ariko nanone bakanamutinya kuko ahindagurika. Jerome ni umuntu ushobora kwifata nkaho atumvise kandi yumvise, gusa ibyo bikora iyo yumva atari bugusubize neza, agaceceka aho kugusubiza cyangwa se ngo agukomeretse. Iyo hari ibitagenda neza mu buzima bwa Jerome, umubwirwa nuko atagira icyo avuga, cyane cyane uzamusanga yicecekeye. Akunda rero ibintu by'imideli n'ubugeni, usanga biba byaramutwaye umutima cyane. Ibyo rero bigatuma mu kazi ke kose arangwa n'umwete kandi agashyiramo n'imbaraga nyinshi cyane. Jerome azi kujya inama ndetse no kuba yubahiriza abafite ibibazo cyangwa ngo abahumurize. Mu rukundo, Jerome ni wa muntu uba yiteze ko umugore we amwitaho akamuguyaguya, nubwo we aba arangwa no gufuha. Ba Jerome rero iyo bakiri abana batuya cyane, usanga baba bifuza ko ibyo hazaza habo byababera byiza cyane, by'umwihariko bikaba bitanabahangayikishije, bagahora mbese bishimiye ubuzima babayemo. Reka dukurikizeho izina Herbert cyangwa se Harbel. Herbert ni izina ry'umusore urangwa n'umunezero. Ba Herbert ni izina ry'abana b'abahungu rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikidage. Abafite iri zina bakaba bakunze kurangwa n'umunezero. Ba Herbert rero bakunze kurangwa no guhorana akanyamuneza. Aba babonye ababonamo akanyamuneza bakabona bakima maso cyane. Bakunze kugira igitinyiro kivanze n'igikundiro, bagira ubumuntu ndetse n'urugwiro. Ba Herbert kandi bakunze kumenya kubara inkuru cyane kandi neza. Ibi bigatuma rero bakura ari abantu bakunze cyane, bakunzwe, ikindi kandi utashobora kuba wasobanura kuwiboneye. Abantu bafite iri zina rya Herbert, ibyo banyuzemo bikunze kubabera isomo kandi ntibapfa gucibwa intege n'ibyo bahura nabyo. Icyifuzo gihora ku mutima wa Herbert ni ukugera kuri byinshi bishoboka mu buzima burimo ubutunzi, imbaraga, kandi bagakunda kumenyekana igihe bakoze ikintu kidasanzwe cyane. Boroherwa cyane no guhanga udushya ndetse n'ubushobozi bwo gukemura ibibazo byabo by'ababanye imbogamizi. Uko gushaka kumenyekana rero kuri bo bitumbagira kuri byinshi. Abantu bafite iri zina kandi bakunze kurangwa no kudakunda amafaranga cyane, kuko baba bumva ko aza akagenda. Ibiro bituma abashobora gukorera amafaranga menshi ariko agashira vuba vuba cyane. Amabara y'amahirwe kuri ba Herbert ni icyatsi, umweru wera, ndetse n'umweru ujye gusa n'umuhondo. Umunsi rero w'amahirwe kuri ba Herbert ni umunsi wo kuwa mbere. Reka duse nabikirije cyangwa se nabasubikiye ku izina rya nyuma Magnifique. Magnifique ni izina ry'umuntu uzi kuvuga mu bandi. Magnifique ni izina rishobora guhabwa abana b'abakobwa n'abahungu. Rihabwa abantu bafite impano yo kuvugira mu ruhame kandi bafite icyizere, bigatuma babasha kwigarurira abandi biboroheye. Ba Magnifique bakunze kugaragara bishimye kandi bakaba ipfundo ry'ahari kubera ibirori runaka, kuko baba bahanzwe amaso. Abafite iri zina rero bakunze kurangwa no gusobanura ibintu bikomeye ariko bakavuga mu magambo yoreje buri wese abyumva. Ba Magnifique barangwa no gufasha abandi, kugaragara mu bikorwa byo gufashanya kandi bagakunda ibintu bitunganye. Ni abantu bitwara igihe gitoya cyane ngo batahure imico y'abandi, kandi barakundwa cyane cyane nuko abandi badaha agaciro ibikorwa byabo byiza bakora. Magnifique rero agaragara nk'umuntu muto ugereranyije n'imyaka ye, ndetse agakunda imyambaro myiza n'imikufi kandi bakamenya gutebya.
bamanyifike rero bakunze kuba abanyamuziki cyane nyabugeni abanditsi ndetse n'abarimo ibara ry'amahirwe kuri bo ni violon move na umunsi w'amahirwe kuri bo akaba ari umunsi wa kane asubaza kubona nimero zacu twagusigiyemo uza kutwandikira ubundi nawe uzadusaba izina wifuza ko tugusobanurira kuri WhatsApp.